Sofele ela tofe de star. Wabugiye ko ngiye guhanura kuri kamera utangiye kunkurura gatuma nguhanurira kandi twibereye hano kuri kamera. Imana irambwiye ngo ninkubwire ngo iguha icerekezo. Kristo abadesasire boneva tastique voneva. Si sevo de nesta sika yazene eloze ne ba desta sika Imana ivuganye nanje ijambo rikomeye irambwiye ngo ninkubwire ngo akira izina testa sika yazinimo re Tesofele etosika hesofeniasi irambwiye ngo akira izina haragasuzugura Imana iguciriye iravuze ngo zeleva umuyonga wari uri mu destave kiya mu biganza byawe Imana ukuyemo umva ukiyere destave kire iyere iravuze ngo aya marira umaranye igihe Imana irayaguhanaguye hetosika zofeni Imana iravuze ngo hetosika venebo ngo nkubwire ngo yakurokoye kirya gihe yongeye kukurokora kandi kurinze ko wasara hetosika revodevai Imana iravuze ngo heza yasikaze nema iravuze ngo ikurinze gusara hetosika yazeneva Imana iravuze ngo yongeye guhagarara ku bitugu byawe iraguhekesheje bundi busha iravuze ngo restadevo igukuriyeho destasika benevo desta ibyari bikwishushanyijeho kandi mvukwivuze Imana iravuze elasire bodevo telasike vojezema lasire vodesta Mana ntabwo ujubeshya iyo usezeranye urasohoza ntabwo ujubeshya Mana narabibonye iyo usezeranye urasohoza ntabwo ujubeshya ntabwo usezeranye umuntinka ngumuhihene cyangwa umusezeranye imodoka nyuma umuhigari ibyo bikorwa n'abana b'abantu batagira ubuntu kandi wowe Mana yanjye wuzuye ubuntu ntabwo usezeranye umuntinka ngumuhihene cyangwa umusezeranye imodoka nyuma umuhigari. Yes, reka mbasuhuze bakunzi ba Concorde TV show aho merose mu Rwanda mu ntara enye ndetse no mu mujyi wa Kigali abari mu mahanga mwumva ikinyarwanda ndabasuhuje Imana amahoro nibane namwe kandi bahe umugisha nk'ibisanzwe ndihatuma Imana Concorde reka mfate umwanya ngushimira wakanze subscribe ukadushyigikira twatuka umuryango mugari nawe ugiye kubona iki kiganiro bwa mbere ukayikanda nukuri ngusabiye umugisha nayo icyo nabasezeranije nukubamara irungu muri makubusigaye nitwa mu mararungu wanyu. Yego no mpamvu ndi kumwe n'umwana w'Imana Mutuyimana Jacques Claude n'umuhanuzi n'umuvuga butumwa n'umuhanzi reka mbyivugire yego umwana w'Imana umuvuga butumwa umuhanzi umuhanuzi umugabo umudaso umupolisi w'Imana Imana duhana umugisha yego n'umusirikari w'Imana yego ndabona wambaye bien nambaye neza kabisa nambaye neza kubera ko Imana yishe umwako yego ku kwezi kwa gatanu Imana yishe umwako bivuze ngo niba wari unategereje kumva ko nzaseba kumva ko nzamwara usebye ntaraseba kuko Imana yanyiciye umwako biki bisubiremo niba hari n'umuntu wari utegereje azi ko nzaseba sibyo agiye guseba ntaraseba kuko Imana yanyiciye umwako. Mana ushimwe kandi wabwica haleluya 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 ujya wica umwaku abari bazi yuko tuzagwa mu nzira bakabona tugezeyo izina ryawe rigahabwa icyubahiro ndikukwinginga uganguze kubana natwe muri iki kiganiro nge nkiyoboye nk'umwana w'umuntu ntabwo cyafasha abantu ariko mbaye mikoro wowe ukivugira ibyo ushaka kugeza ku badukurikiye ukabinyuzamo abantu banezerwa. Amen. Yego ntabwo tuguhaye ikaze uko byacu byose ubihoramo twe turi kukwinginga ngo tuyobore kandi nundi ntabwo tubigusaba ngo tuyobore uko nundi dusanzwe tuyoborwa nawe. Haleluya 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 tujye tuvuga ijambo ryawe tutagiye mu bindi biganiro. Haleluya amen. Urakoze mu izina rya Yesu mbisabye amen. Usenzukira muri mundo kabisa urimo amavuta y'Imana
nibyo. Haleluya. Urimo amavuta y'Imana, urimo amavuta y'Imana, urimo umva mazimisi yanyuranyije amaboko y'ibitavuga Imana, ibyiherutse kunkorera binkoze ku mutima. Yanyuranyije amaboko y'ibitavuga Imana, ibyiherutse kunkorera binkoze ku mutima. Yanyuranyije amaboko, ni nayo mpamvu bukeye yanyuranyije amaboko. Ikibazo ni kimwe, niko ndi gufashwa vuba, ariko yanyuranyije amaboko. Yanyuranyije amaboko, hari abari bazi kugiye gusaba. Yanyuranyije amaboko, hari abari bazi kugiye kumwara. Yanyuranyije amaboko, hari abari bazi kuzambara ubusa. Yanyuranyije amaboko, hari abatari bazi kuzashaka. Yanyuranyije amaboko, harimo abantu bari bazi kumwaya burundu. Ariko inyuranyije iki? Amaboko. Niryo jambo nzanye, niryo niryo ngiryo. Yego, dusubije amaso inyuma, dusubije amaso inyuma, twibuka ko waturengeye. Dusubije amaso inyuma, twibuka ko watwambitse. Dusubije amaso inyuma, twibuka ko watugaburiye. Ariko Mana we waraturengeye, twararwaye uradukiza. Mana we tubuze ibyo kurya waratugaburiye. Mana we mu butayu waduhaye amazi, ntitwigeze tubura ibyo kwambara. Ariko Mana we waraturengeye. Imana yahagararanye natwe mu kwa mbere, abantu bari bazi ko dusebye. Mu kwa kabiri bazi ko ibyacu birangiye. Mu kwa gatatu baratwikira bashyiraho n'umusaraba. Mu kwa kane batera indabo. Mu kwa gatanu Yesu abirindura igitara acicaraho. Abaduhambiriye baraduhambura, abadupfutse baradupfukura, kubera ko Imana yabirinduye iki? Igitare. Imana itugirire neza. amena. Abantu batwogosha imisatsi, bari bazi ko imbaraga zacu zagize gute? Zarangiye, kuko batwogosha imisatsi. Ariko reka mbabwira ngo urwembe bakoresheje batwogosha, Imana ifite ikiganza irambitse aho batwogoshe. Bazi ko byarangiye, Imana iharambitse ikiganza. Ndakurahiye n'izina ry'Imana ishake ntahe. Imana inyuranyije iki? Amaboko. Imana inyuranyije amaboko. Imana inyuranyije amaboko. Imana inyuranyije amaboko. Amen. Imana inyuranyije amaboko. Ndikumva ndi gufashwa muri siransiye nkakure kukavuga. Hari abantu bashinguje imbago, nkupira urutsinga. Turaburana imbago z'abasogokuruza, twamaze kumenya neza aho zari zishinze. Ntibishoboka ko dukomeza gushingurwa tureba. Turaburana imbago z'abasogokuruza, twamaze kumenya neza aho zari zishinze. Ntibishoboka ko zikomeza gushingurwa tureba. Ntabwo bishoboka, ntidushobora no kubyemera. Ahubwo icyo twizeye ni kimwe: Imana yamanukiye kurengera abayisenze. Imana yamanukiye gutabara abayisenze. Imana yamanutse gufata ukuboko nubwo wari urohamye. Yesu yamanukiye kugufata iki? Ukuboko. Witinya, weho komera. Yaratwimanye uwo Yesu inshuro ibihumbi n'ibihumbi, kandi sibanga barabizi n'ejo bundi yaraturamiye. Hari ibyo yakoze dushingiraho tuvuga ko Imana itabara. Hari ibyo yakoze dushingiraho tuvuga ko yambika abantu bakambara. Hari ibyo yakoze dushingiraho tuvuga ko igaburira abantu bakarya. Hari abantu benshi ubundi bari bamaze kumenya ko isura zacu zirangiye. Ntabwo birangiye, niho bitangiye. Ntabwo birangiye, niho bitangiye. Kandi ikindi, ntabwo Imana igize umupira utangiye, Imana igiza kuri finale. Rero mu byawe Imana iramanutse ije gukina finale ku buzima bwawe. Imanukiye kuyikina. Umva reka nkubwire, Imana imanukiye gukina finale. Imana imanukiye gukina finale. Nje kukubwira ngo witinya, wikwirigura hangayika. Umva, Imana ije gukina finale. Inyuranyije iki? Amaboko. Hari abantu bazi ko bagufashe, hari abantu bazi ko bagufite, bati ni twebwe dufite icyo tumaze. Ntawe ufite icyo amaze. Imana irahari kandi izakugirira neza. Imana izagutabara. Abantu bose bakuvana, abantu biga bakunyuza mu menyo bakubunza. Ariko reka mbabwira kandi kantu, yabaye mwari muzi ko abantu birirwa bakuvuga nimbura mukoro. Nta nico mwarampemukiye, mwarampururije, ariko sinapfuye ndacariho. Nukuri sinapfuye ndacariho.
mwazanye ibicupa ibimene by'amacupa biransiga none muzanye iby'ibicuma ngo binyice muri mburamukoro mwarampururije mwarahemukiye ariko sinapfuye ndacariho ntabwo tubayeho ku migambi y'abantu ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana iyaba ari abantu baragiye iyaba ari abantu barapfuye iyaba ari abantu n'amaguru garacitse ariko destabile elastique Jésus content de va kubera kutabayeho kubera imigambi y'abantu kubera kutabayeho kubera imigambi y'abasko kubera kutabayeho kubera umugambi wa nyoko kubera kutabayeho kubera umugambi ya bene wanyu kubera kutabayeho kubera diplome Imana ikudeneva irasirekire iragukomeje iravuze ngo inyuranyije iki amaboko ndatashe inyuranyije amaboko iravuze ngo inyuranyije amaboko kubera kutabayeho kubera imigambi y'abantu kubera kutabayeho kubera imigambi y'abasuko wanyu Imana inyuranyije amaboko. Haleluya. Imana inyuranyije amaboko hari ikikoze Imana iracagufiteho umugambi witinya Haleluya. Isirayeli we mwana wanje komera bakurebera inyuma ntibazi Imana ikubamo kandi kuburiho simbabazi zabo udutwenge twabo suko bakwishimira Isirayeli we mwana wanje komera bakurebera inyuma ntibazi Imana ikubamo kandi kuburiho simbabazi zabo udutwenge twabo suko bakwishimira imivumo yabo nkubwire ntiza gufata kukurakarira burya no kwigiza nkana baramuzi kuvuma abasabira umugisha atuba ubwoko icamba nkazapfa nkabwo burarinzwe kandi bufite Imana urarinzwe nubwo bakuvuma kajana imivumo yabo ntizagufata ndakurahiye kandi nongera nkubwire hari ibyikoze kugira ngo bamenye ko wayisenze Imana inyuranya amaboko ye mubyeyi Imana igera mu rugo rwawe inyuranya amaboko aho ngaho uri wicaye aho wibereye wa murundi kazi we aho wiyicariye kuri iyo ntebe ubona ko byanze amaguru n'amako byararemaye ntugira ico kuvuga byarakurangiranye Imana inyuranyije amaboko wa mukobwa winyuranyije amaboko kuwa mbere kuwa kabiri baratereta ariko wabuzuza kugusaba no kugukwa Imana inyuranyije amaboko wa mubyeyi unyuranyije amaboko urugo rwawe rugiye kubakwa wa mugabo unyuranyije amaboko imifuka igiye kujamo ikintu kubera ko Imana ije kunyuranya iki amaboko reka dufashwe buhoro abo dusoma ijambo ry'Imana kugira ngo ibintu bize kugenda neza Imana ikomeze kubana natwe tugiye gusoma abagalatiya turasoma mu gitabo c'abagalatiya nanga saba abagalatiya ibice 6 umurongo wa 7 abagalatiya ibice 6 umurongo wa 7 haravuze ngo ntimuyobe Imana ntinegurizwa izuru kuko ibyo umuntu abiba nibyo asarura twakira ijambo ry'Imana. Amen. Nisomeye none uyu munsi Mana tugire neza ijambo riravuze ngo ntimuyobe Imana ntinegurizwa iki izuru ibyo umuntu abiba nibyo azasarura reka nongera nkubwira ngo abantu bakuyobeyeho bamaze kukuyobera birirwa baragutaranga abandi barakufata turebe kagiye gupfa abandi batikararindagiye imivumo yabo ni imigisha yawe wewe Imana ntinegurizwa iki izuru guma mu mwanya utegereze ko Imana avuganye nawe ugume mu mwanya utegereze ko Uwiteka Imana ari kumwe nawe Imana iri kumwe nawe mu rugendo ntacu zawe. Amen. Imana ntinagurizwa iki izuru abantu birirwa bakunegura abandi birirwa bakuvuga ariko Imana inyuranyije ikirata rimwe na rimwe n'inama zigakorwa bakavuga bati ntazarenze uku kwezi ntazarenze uyu munsi ariko Imana ntinagurizwa iki izuru to pekezo vene desta Mana yongeye kumanuka humura witinya ntabwo inagurizwa iki inyuranyije aya maboko nibyo uzarebe hari ukuntu Imana ijya inyuranya amaboko abashonji n'abakeye tugahurira ku isoko barakubesha muja muri bushari nibyo mukagura inyama n'amafi mukaza mukabiteka nibyo nanjye ngana kugura ibijumba n'ibishayote ariko iyo mbitetse ndabiririmba nabaze umugore waje yakoze amakuko baza abana yasuka ku rusiniya abana baje kubireba mu gihe nawe uruvuti mama turashaka pisa bwawe n'iby'abakire ariko abana baje naje babona bya bijumba n'ibishayote bati by'Imana ikora biradutangaza abandi bakanywa amata ariko abana baje babona igikombe kitagira isukari nabwo bati Imana we turagushimiye ibyo wakoze nibitangaza ayiwe Imana inyuranyije amaboko kugira ngo nawe ubeho kandi ugubwe neza kubera ko ntinegurizwa izuru
ibyo umuntu abiba nibyo azasarura. Ni ibiki wabibye? Ibyo biba nibyo usarura. Nusarura kugira neza uzagirirwa neza, nusarura kugira nawe nibyo uzahura nabyo. Ariko Imana ntinagurizwa izuru, itabaye abayo, itabaye abo umva se ibyo yavuze no kubikora zagira gutarata izabikora. Mana tugire neza mu izina rya Yesu. Nari nkubwiye ngo inyuranyije amaboko y'ibitavuga iki Imana. Ibitavuga Imana ku buzima bwawe, Imana irabinyuranyije amaboko. Wumva ukomeye, wumva utuje. Niko ijambo rivuze mu Bagalatiya ibice 6 umurongo wa 7 ngo ntimuyabe Imana ntinegurizwa iki izuru, kuko ibyo umuntu abiba nibyo azasarura. Ni ibiki wabibye iki ku buzima bwawe? Ni igiki? Ni ikihe kintu wakoze Imana kano kanya yakwibukiraho, yamara kukwibukiraho ubundi gakora imirimo n'ibitangaza? Imana duhana umugisha mu izina rya Yesu. Reka dusome ijambo ry'Imana turasorezamo. Ijambo ry'Imana rimwe byakozwe n'intumwa 12 umurongo wa 21. Byakozwe n'intumwa 12 umurongo wa 21. Havuze ngo iki? Nsomera noneho. Nuko ku munsi wategetswe, Herode yambara imyenda y'ubugabe, yicara ku ntebe y'ubwami, arabaganiriza. Yego. Abantu barasakuza bati, yemwe we, noneho nijwi ry'Imana si iry'umuntu. Komeza usome hepfo avuze ngo iki? Ariko muri ako kanya marayika w'umwami Imana aramukumbanya. Mungu akubarike sana, Imana iguhumugisha. Asante sana. Imana ivuganye natwe, ivuganye nawe unkurikiye, uri mu Rwanda, uri mu Buganda, uri muri Kenya, uri Tanzania, uri muri Amerika, uri muri Budage, uri muri Mozambique, uri muri Zambia, uri muri Canada, uwatwicara. Imana ivuganye nawe ngo Imana inyuranyije amaboko, hari igije gukumbanya. Kuko adahaye Imana icyubahiro, kuko atarumva, hari abikumbanyije, hari ibyo Imana ikumbanyije. Witerwa ubwoba nuko mudu nta kintu kirimo, ubwo bukenera bukumbanyije. Witerwa ubwoba na konfukasiyo z'imanza, hari ibyo Imana ikumbanyije. Witerwa ubwoba nuko umuntu witerwa ubwoba nubwo inzugi za gereza zaza gukinguka n'izina ry'Imana yo mwijuru. Hari ibyo Imana ikumbanyije, hari inzugi zikingutse, hari abagiye gusohoka muri iyo gereza, hari abagiye gusohoka muri ubwo burwayi, kuko hari ibyo ikumbanyije. Ahera ko agwinyo umwuka urahera. Imana iguhumugisha. Bagwinyo ibintu kari ncu bivuze, ni Bibiliya yabivuze. Yego. Hari jewe, hari igiye gukumbanya ngo kandi bigwinyo umwuka ugiye guhera, nakari gasigaye kitwa gasigisigi. Umva Imana irakumbanyije, ubwo butinda Imana irabukumbanyije, ubwo bushumeri Imana irabukumbanyije, gucuruza bikanga Imana ikumbanye, kubaka bikanga Imana ikumba. De nasire bo de vai noze vore tosi kavele ela tofe de stai. Wabugiye ko ngiye guhanura kuri kamera utangiye kunkurura gatuma nguhanurira kandi twibereye hano kuri kamera. Imana irambwiye ngo ninkubwire ngo iguhaye icyerekezo. Kristo abadesasire boneva tastike voneva pasi sevo de nesta sika yazene eloze ne badestasika. Imana ivuganye nanje ijambo rikomeye, irambwiye ngo ninkubwire ngo akira izina testasika yazinimo tosika hesofeniasi. Irambwiye ngo akira izina, hari agasuzugura Imana iguciriye. Iravuze ngo zeleva umuyonga wari uri mu destavekire mu biganza byawe, Imana iwukuyemo. Umva uko iyeri destavekire, iyeri iravuze ngo aya marira umaranye igihe Imana irayaguhanaguye. Hetosikre zoveni, Imana iravuze ngo hetosika venebo, ngo nkubwire ngo yakurokoye kirya gihe yongeye kukurokora kandi kurinze ko wasara. Hetosikre vodevai, Imana iravuze ngo heza yasika zenema, iravuze ngo ikurinze gusara. Hetosika ya zeneva, Imana iravuze ngo yongeye guhagarara ku bitugu byawe, iraguhekesheje bundi busha. Iravuze ngo restadevo igukuriyeho destasika benevo desta, ibyari bikwishushanyijeho kandi mvuko ivuze. Imana iravuze elasire bodevo telasike vojezema lasire vodesta ngisibije ikicobo hetasikayive no pesikrazoveva ha tosire vodema delastike zone ela
Sema de tasika benevo de star. Umva Imana ivugana nawe wa mubyeyi we ufite umuntu waheze muri gereza yaravuze ngo uratunguwe na telefone guhamagaye ikubwira ngo aratashe. Umva kandi yongeye kubaka. Umva wa mubyeyi we turi kumwe wabyaye wa mbere ubyaro wa kabiri wa gatatu byaranze na nubu imyaka irahindurije yaravuze ngo izibuye iyo nda hari iciye rikoze tosika benevo de star. Ima elasi revo de star sikaye. Imana tugirire neza. Imana twambika imbaraga. Hari iminzane 3 zirimo kuza imbere yanjye. Munzane wa mbere mbonye urimo gupima abantu bize. Mbonye urimo gupima abantu bize. Imana irambwira ngo nimbwira abantu bose bafite diplome, bakaragiye mu ishuri bafite diplome. Irambwira ngo hari igipimo cyitwa umunzane bagiye guhura naco. Munzani wa kabiri mbonye urimo gupima abantu b'abacuruzi. Numvijwe rihamwe ngo mbibwire mwa abacuruzi mwe buri wese ahaherere waba uri mu Rwanda waba uri hanze y'u Rwanda. Imana iri kumbwira ngo elasire bodeva. Imana iri kumbwira ngo ninkubwire ngo sengera ubucuruzi nawe uyu munzani ugiye kugupima. Ibo umunzani wa gatatu wari uhagaze abashoferi abatwara imodoka abatwara amapikipiki n'abatwara amagare badasigaye. Imana irambwiye ngo musenge mube maso hako uyu munzani namwe ugiye kubapima. Musenge cyane uyu munzani uje gupima aba bantu ko ari 3. Iyo minzani 3 mbonye imanutse muri iki gihugu ije gupima. Wongere usenge. Musenga cyane kubera ko Imana ninegurizwa izuru by'umuntu abana ijya azasarura. Wa mumotari wa byawe byari byuzasarura. Genzura neza urebe niba utarapimwa n'uyu munzani ibiro byawe ntibyishije bishike. Wa munyonzi wareba neza niba ibiro byawe birashika. Wa mumotari we nawe wa mushoferi urebe. Mwarimu we ufite diplome wowe uri mu kazi ka leta wowe bitewe n'akazi uherereyemo reba nawe niba urapimwa bikemera. Nawe wa mucuruzi urebe niba urapimwa bikemera. Nusanga biremera Imana ikurunyuranyiriza amaboko igukora imirimo n'ibitangaza. Mana turagushimiye. Zina ryawe nirishimwe, zina ryawe nirihabwe icubahiro kubw'ububasha n'ubushobozi wampaye. Ndambuye iki kiganza ngikorera kuri uyu muntu warwaye mu mutwe ariko dene mandestayi ndategetse ngo nakire. Nongeye kugirambika iki kiganza kuri uriya muntu watabatse umugongo kubera kanseri. Ndamusengeye mu izina rya Yesu Kristo. Ni wowe ujya uhindura ibihe bigahinduka. Nsengeye abantu batabyara, nsengeye abantu badahinga ngo bese, nsengeye abantu baba bari kwishura abanyeshuri, nsengeye abantu bose nyine ngabana basengeye bari gucuruza bikanga. Hari ico wavuze urambwira ngo nintege kuzabikora. Niyo mpamvu nongeye gusengera aba bantu bari gusenya ingo ariho bari bazubatse kugira ngo bahe gukomera ubahe kunyurwa maze imbaraga zawe zibane nabo. Urakoze shigikira ubwoko bwawe kandi ubane natwe mu izina rya Yesu. Amen. Nimero ya Mutuyimana Jacques Claude ni 0788 21 38 13 2.